Mwa bahungu mwe, mureke mbabwire, nimba ujya usaba umubebe akakwima cyangwa aramusabye akakwima, sha umva, ujye umureka, ujye umenya ko ataryoshye. Umubebe uryoshye ntabwo yakwima, ntiyakanga kukubomoza. Rero umubebe ukwima, ukamusaba kumupura akawukwima, ewana umva, ujye umenya ko ataryoshye. Ewa, nta kiba kibereyemo. Uwo nguwo ujye umureka, aba ari mu kagatare. Birababaje kandi biteye agahinda pe, aho isi iri guhinduka igahindukana abantu batari bakeya. Turabona umukobwa wiyambitse ubusa imbere ya kamera. Ese mwe murabibona? Jye wumva ni niyo nkuru Amose, channel ni Bihemu Comedy. Kanda subscribe, ufungure n'inzogera kugira ngo buri videwo yose ijye ikugeraho. Nk'uko mubibona rero, birababaje kandi biteye agahinda, aho umukobwa witwa Diane aza kwiyambika ubusa imbere ya kamera nta n'isoni, aho abateye ababyeyi agahinda kenshi cyane, cyangwa se akaba ari uku gusererezanya ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo babone views cyangwa babone ama like menshi. Ariko ibi uri kubona bisa nk'ibitari byo, byo ni ibintu byabayeho. Birababaje kandi biteye agahinda koko, aho uyu mukobwa abyivugira akabishyira hanze. Komeza wicare wige, wumva n'ibindi. Se birarenze, bose nabaha. Besto na chéri. Eh, bose nabaha. Muri make, besto na chéri kuri wowe n'ahantu batandukanye? Ni ahantu baba batandukaniye, ariko besto ubundi niwe uba urenze. Binsobanurire. Besto man, wamutamo kabisa nyine tu akanapoka. Ubwo niba besto aba arenze, bivuze ko hari ibintu waha besto utaha na chéri. Besto si nshaka kumutamo n'ukwezi kose kugashira, ko chéri nshaka kuvuga ati reka ngenze gakeya nyine tuba atakimbonamo. Si mubyiboneye, ntago isi igiye gushira, ahubwo yarasize. Ari kugenda trendinga, agenda Kigali koko yabaye Kigali, ndetse aho umumama w'umukobwa yaje kuvuga ati, yagiye kwigira mu kiganiro, aravuga ati umukobwa wanjye yaje kurwara indwara ndetse ntazi, ndetse ndajya kumwahirira ibyatsi nkamushyirira mu kadobo akaza agasutamamo ati ariko dore nyitura nyituye kubona. Yavuga ati niyo yabona moto yangonze ndetse yatambuka akagenda, ati ni ikibazo, ni amara y'umubyeyi, nawe wayumva. Umva n'aya magambo uko umukobwa yavuze. Ni mama Diane. Witwa Diane? Ni mama Diane, mama wawe. Nagusuhuzaga, ndagukumbuye cyane. Nagusuhuzaga kandi ndashaka yuko uzaza mu rugo tukaganira, icyakubabaje cyose tukakiganiraho nk'umwana wanjye nkunda. Noneho urankunze tera. Ibyabaye byose ukabyirengagiza, ukanabireka. Biriya turimo, iriya mikino turimo ntabwo ari myiza, mwana wanjye. Yaba ubwo bwenge bufite byari kuba ari byiza. Ubwenge bwo ndabufite, ubwenge bwo ndabufite rwose. Sawa, nta kibazo rwose. Uri tayari? Nta kibazo, ngewe ntaribi ntaribi. Ni ukuri urakoze cyane, mwana wanjye, ndishimye. Sawa, nta kibazo. Umubyeyi niwe wavuze ati amabere ari konsatonsi ariko aratonse. Ese koko uko mubibona, murabona uyu mubyeyi hari urwangano afitiye umwana we, cyangwa se ni kwa kundi umwana aba akakunanira neza neza ukabura icyo wakora? Uyu mukobwa w'imyaka 22 ukomeje kuvugisha abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga, ndetse umukobwa udatinya kwiyambika ubusa imbere ya kamera. Mu mvugo y'abajene bo muri iyi minsi, aho bagiye bakoresha ngo ni ukwerekana imipuri. Ese koko byari bikwiye ko uyu mukobwa yitwara nguca, umukobwa ukiri muto ufite génération y'ejo hazaza, ndetse umukobwa ubona ufite igikundiro pe? Biratangaje gusa mwa bantu mwe, birakomeye pe. Gusa ndibaza nti: ese uyu mukobwa, umukobwa wavuzwe mu rukundo n'umunyarwenya ndetse ufite izina ritari ritoya muri sinema nyarwanda, ariwe Dinamo, ndetse nawe umusore wakuze agafata avuye kure cyane pe, ubuzima bwari bugoranye, ariko uyu mukobwa amahirwe yaje kugira nko kumenyana n'icyamamare ntabwo yaje kuyaprofita ahubwo? Cyangwa se nibaza nti: ni bya sinema by'ubu ngubu, abantu bahangana bahanganira ubusa, nyuma yaho tukajya gusanga tugasanga bihuje ari byo kugira ngo babone amafaranga muri views ndetse mu bantu muri sinema nyarwanda? Icyo ni ikibazo ndibaza, nawe wacibaza. Ndagushimiye cyane, ngewe wabanaga nawe ni Jadiza Info. Kanda subscribe, murakoze.